twita betwese gaya mahanga yajahiganwa kumagare. Come on, come see all about the hills of Africa, bicycle riding, everybody's watching. Irushanwa ridasanzwe rigera mu ntara zose. Umukino, umukino w'amagare, w'amagare. Irushanwa, irushanwa watu babuchere, yeah. We really gotta have fun. You don't really wanna miss out. Umuchino w'amagare, irushanwa, irushanwa tubyirwandae. Urakoze cyane. Ni Tour du Rwanda twaserukanyemo gahunda kubwira abantu ngo baze tugendane tubageze ku ntego zabo z'imari. Icyo bishatse kuvuga, Tour du Rwanda tugenda ahantu henshi hatandukanye. Rero umuntu uri muri Tour du Rwanda yabo muri kuyikoramo n'undi munyarwanda se cyangwa umuturarwanda, cyo turi kumubwira no kugana Cogebank akitabira uburyo bw'ikoranabuhanga, kuko dufite uburyo bw'ikoranabuhanga butandukanye bufasha umukiriya wa Cogebank kwihereza serivisi aho ari hose. Mwagiye mubibona ku birango bimwe na bimwe, aho twerekana uburyo bw'ikoranabuhanga dufite, haba uburyo bwa mobile banking, aho umuntu waba ufite telefone ya gatoroshe cyangwa n'undi ufite telefone igezweho abasha kumenya amakuru ya konti, akikorera ibintu byinshi byakorerwa byasaga nk'ibikorwa n'abakozi ba banki. Ninjoro ushobora kwigura umuriro, ushobora kugura amayinite, ushobora gukora byinshi mbese ufite mobile banking ya Cogebank. Hari byinshi rero turimo kugenda tubagezaho. Twishimye gutangirana na Tour du Rwanda muri uyu mwaka mu bihe bitoroshye, ariko tuzakomeza kubana nabo tubasobanurira byinshi, harimo amaserivisi atandukanye. Ubwo nari mvuze mobile banking, ntago nakwibagirwa amakarita yacu mpuzamahanga, kuko nika dufite amakarita ya Mastercard, aho umuntu ashobora gukoresha ikarita hano mu Rwanda online, cyangwa se niyo yaba agiye ku rugendo, ntago ari bya bindi umusirimu mwiza umubonera uburyo agenda. Kugenda rero na Cogebank ujyana na ikarita, ukaba bakwishyura aho waba uri hose utitwaje bya bifurumba by'amafaranga. Rero tubwira abantu rero ngo aho Tour du Rwanda hose igenda irangiriza, giye dufite n'intumwa za Cogebank. Intumwa za Cogebank ubibona mu buryo butandukanye, ariko ni uburyo bwo guhakaza abantu, kuko dufata abo bafatanye ibikorwa basanzwe muri iyo business, bakaba badufasha kwegera b'abaturage cyangwa se abakeneye serivisi z'imari, kugira ngo babashe gufunguza konti, kubitsa, kubikuza. Niba uri umukiriya wa Cogebank, ubu rero tuzagendana n'abagenti batandukanye, aho umuntu azabasha kumenya byinshi bijyanye na Cogebank, hose bazamufungura konti. Si ibyo gusa rero, kuri uyu umwaka ushize twashyize hanze reproduit ijyanye n'ubuntu uburyo abantu bishyura amafaranga y'ishuri, twise School Gym. Ni uburyo dukorana n'ibigo bikorana na Cogebank, tukabasha kuba uwo muntu cyangwa se ikigo umwana yigamo yakwishyura biciye muri ubwo buryo, ajya mu ishami rya Cogebank cyangwa akaba yakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga. Icyo gihe rero icyo bikuraho ni bya mpapuro umwana cyangwa ngo yishyuye, iyo yishyuye mu ishuri bahita babona ko amafaranga yagezemo. Ubwo ni uburyo nabwo turi kugenda dukangurira. Sinagenda ntabwiye abantu ngo ni gute uri kure na kubona kino cyorezo ntutangire kumenya ngo nakwizigamira gute. Cogebank rero igira produit nyinshi zitandukanye bitewe n'intego ya buri muntu. Dushaka kugira ngo buri muntu wese naze tugendane muri urugendo rwo kugira ngo agere ku ntego ze z'imari. Gashya duserukanye ni ubwishingizi bwo kwivuza. Twatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa mbere uyu mwaka, aho dufite ibyiciro bitandukanye. Hari aho umuntu ashobora gufata igice twita isonga, ni ukuvuga ni imiryango n'abantu ku giti cyabo n'ibigo biciriritse ndetse n'imena nk'ibigo binini. Hanyuma by'umwihariko impamvu tubyita agashya ni uko kuri iri soko hasanzwe abantu batanga ubwishingizi bwo kwivuza, ariko twe twashyizeho umwihariko ko n'umuntu ku giti cye ashobora gufata ubwo bwishingizi, ikindi akivuza mu Rwanda, mu karere k'Uburasirazuba bwa Afurika, ndetse akaba yakongererwaho Ubuhinde yabikenera, akaba yakongererwaho n'Uburayi, kugeza ubu ajya muri Belgique ndetse no mu Faransa. Ikindi turi kubwira ku cyo dusanganywe dukora ni uko ntabwo umwaka washira twicaye gusa nta kindi dutekereza gukorera Abanyarwanda. Nk'ubu ubona turi mu muhanda, uramutse ugize impanuka, Prime Insurance yazanye uburyo ko ushobora kumenyekanisha impanuka yawe utavuye aho uri. Icyo usabwa ni ukuba ufite internet cyangwa se
connection kuri internet reka mvuge gutyo hanyuma ufite telefone yawe ugaca ku rubuga rwacu aribwo www.prime.rw noneho ukamenyekanisha impanuka yawe ukayikurikirana mpaka yishyuwe utiriwe uzaho dukorera wamuramu kugize ingorane mu kumenyekanisha impanuka nibwo wahamagara kuri 13 20 tukagufasha ibindi nuko ngo impamvu twabikoze nuko tuzi ko yikoze impanuka kinyabiziga cyawe kirimo gikoze impanuka waza kudeklara ute rero twatekereje ko twakufashisha ikoranabuhanga mu gukurikirana impanuka kandi ibyo nanone bidufasha koroshya no kwihutisha ishyurwa ry'impanuka kuko umwanya watakaraga hagati yo kuza kudeklara gusaba ibikenewe byose byatumaga uwishingiwe na Prime mu byukuri ahabwa serivisi tari nziza hanyuma kubu yikurikirana kandi tukaba twakomenyesha ko dukora uko dushoboye ukishyurirwa ku gihe numva izo nizo message byiri z'umwihariko muri uyu mwaka twazanye nk'uko bisanzwe rero Prime Insurance n'ubundi murabizi ko ihemba ukiri muto witwaye neza impamvu nyamukuru yabiduteye ntabwo irahinduka nuko twizeye ko hazaza ha sport hashingiye mu bato ba none bitwara neza kandi reka mbihuze nabo turi bo none uyu munsi nitwe nakwita ko tukiri abana cyane muri medical insurance ku isoko ry'u Rwanda nanone turashyigikira abato natwe kugira ngo mudushyigikire nk'abakiriya nk'abanyarwanda muri rusange muze tubaho ubwishingizi bwo kwivuza ukeneye ibindi bisobanuro hamagara kuri 13 20 ni nimero itishyurwa cyangwa se ukagana amashami aduhagarariye mu gihugu hose ubu dufite amashami 62 mu gihugu hose ndetse cyangwa ukaza ku cyicaro cyacu gikuru dukorera muri Mike mu nyubako ya mbere urakoze cyane Mufaransa Alexandre Genies ni wowe gukanye agace ka mbere ka Tour du Rwanda 2022 aho yakoresheje iminota 4:41 ku ntera y'ibirometero 4 aho buri mukinnyi wese yasiganwaga n'ibihe ku giti cye aho abasiganwa bahagurukiye kuri Kigali Arena bazenguruka kwa Rwahama barakata bajya kuzenguruka kuri Airtel n'ubundi baragaruka basoreza kuri Kigali Arena yaganyijwe ko ku munsi w'ejo kuwa mbere Tour du Rwanda izakomeza kinwa agace ka kabiri kayo kazagurukira mu mujyi wa Kigali kagasorezwa mu karere ka Rwamagana aho abasiganwa bazasoza bamaze kuzenguruka inshuro 10 muri uwo mujyi